Nkotanyi cyane yabyirutse neza iya Rugina yabyirutse neza abyirutse atagira inenge kandi nk'uyo atagira amahakemwe abyirutse atagira amakemwa kandi nk'uyo atagira ubwoba mu mabyiruka ko yishe mfira mu mabyiruka ko yishe mfira mu mabyiruka ko yishe mfira kandi mfira muraho neza mwe mukunda kumva radio Double FM nge ubasuhuzaniye rugira nka John wa François urugashayija wa rutembya nkomere yabo wa Kimano wa ruhandagwa wa rukazamuga rutinza rwa Sekamana ndaje ndiseminenge inenga ndaje ndiseminege ntore genderwa n'inyindi gerageze kambera. Hanyuma rero reka maze uyu munsi tugaruke kunsigamigane bishya bishyira bishyito. Uyu mugani bawuciye babonye ibintu biyobewe kuri nyir'uburyo kabone niyo habamo ababyangirira nibwo bagira bati bishya bishyira bishyito. Wakomotse ku mugabo witwaga Bishyito ahagana mu mwaka w'1600. Yari umunyamuhango w'umuganura w'ibwami, akaba mwene wabo wa Musana wa Nyamurasa mu Bumbogo bwa Huro ho muri Kigali. Bishyito uwo nguwo Gisanura amaze kwima ingoma yaramutonesheje amugabira gutora ibitoki mu Bumbogo. Amaze kugabana uwo mwuga awukiriramo cyane bitewe n'ibyo bitoki atora gatara. Amaze kumva ko bimuhembuye Ubumbogo abugabanyamo kabiri, abugabana na mwene wabo witwaga Nayina kugira ngo nawe akizwe n'uwo murimo w'ubutora bw'ibitoki. Nayina amuhereza Ubumbogo bwa Rushashi mu Kiruku. Bishyito nawe aguma ku Mwegega wa Nyabarongo na za Shyorongi. Nuko Bishyito na Nayina batwara Ubumbogo birambuye, barakira baradendeza karahava. Bageze aho Abambogo barababara. Nayina agiye gutora ibitoki mu Kiruku, abanyakiruku baranga barabimwambura. Abibonye atyo ntiyabarwanya, ajya kubarengera shebuja Bishyito, amutekerereza uko bamurakariye nuko bamwambuye ibitoki. Bishyito abyumvise araboneza no mu Kiruku. Ageze yatumiza abantu baho, intumwa yohereje zibabwiye kujya kwitaba, barazahuka barazikubita, bazicuza n'ibyo zari zambaye zigaruka zambaye inyabaganga. Bishyito azikubisa amaso ntiyirwa baza, arahahura ajya kuregera Gisanura. Aramubwira ati Abambogo bangandiye, aho ngiye gutora ibitoki hose barabinyambura. Abivuga ko matanya Ubumbogo bwose, ntiyirwa asobanura ko ari abanyakiruku bambaye ako kangaru. Ubwo yashakaga ko Gisanura naramuka amwumvise neza azamucira agacyaho aviriye ruhande rumwe. Gisanura amaze kubyumva atyo ararakara, aca iteka yuko nta muntu n'umwe w'Ibumbogo uzongera kugira urutoki rwe. Ati Umumbogo wese uzongera guca ibitoki agatara ndamutanze. Kuva ubwo intoki zose z'Ibumbogo zegurirwa Bishyito. Ugerageje guca ibitoki rwihishwa yamenyekana bakamuhana bikomeye, nabyo bitoki bakabifata bakabishyira Bishyito. Aho basanze inzoga zitaze mu rwina bakazitarura
zigashyirwa bishyito. Noneho kuva ubwo umuntu ugerageje gutara rwihishwa abandi bakamubwira bati uragokera ubusa, nanone urabizi bazabitarura babishyire bishyito kandi uhanwe. Nuko inkuru yogera u Rwanda hose yuko nta mumbogo ugica igitoki. Abatware b'u Rwanda bamaze kubyumva batera Gisanura bajya kumubaza icyo ubumbogo buzira. Gisanura amaze kumva ko biteye icyo n'iki mu gihugu, ahera ko akomorera abambogo intoki zabo, ariko barahazahariye kuko ibitoki byabo byayangirwaga bishyito. Ya mvugo rero rubanda bajyaga babwira umuntu ugerageje gutara rwihishwa bati uragokera ubusa, nanone n'ibishya bazabishyira bishyito. Ikwira igihugu cyose niko guhindukamo umugani baca iyo bashaka kumvisha ko ibyo wakora byose udafite uburenganzira bwa nyir'ubwite biba ari imfabusa. Niyo nkomoko ya bishya bishyira bishyito. Naho rero mu magambo yandi, gushya bishyira bishyito kwegukira nyir'uburyo musa cyangwa se benezo. Ngaho rero reka rero mbashimire mwebwe mukunze kubana nanjye mu gitaramo nyarwanda, kandi ngenda kagaruka. Reka ubutaha tuzagaruke tuganira n'izindi nsigamigani, ndetse kandi umuco nyarwanda ntukazime. Yewe di ndebitse namwe mwebwe bahungu mukura, bahungu mu gikura, namwe bakobwa rwose bamwe mu gikunda gusokoza impanika, reka mbabwire ngo mbararikire kuzataramana nanjye mu gitaramo kindi cy'ubutaha tugaruka, ndetse kandi no kuzindi nsigamigani. Yewe wabagejejeho ni Hakizimana John wa François waragashaje rutembya nkomero yabo wa Kimano wa Ruhandagugu wa Rukazambuga wa Rutihunza rwa Sekamana wakambuga wa Cyaserukombe, kandi no kugera no ku ngoma y'ibwami Ngoba. Reka rero mbararikire kuzakurikirana ikindi gitaramo cyahazaza, kandi mwese muzabe muhari. Gaho rero muhahe muronke, kandi muraraharyana, ahataryana harara umwanzi. Nkotanyi cyane yabyirutse neza, yarugina yabyirutse neza, abyirutse atagira inenge, kandi nguyo atagira amahake. Abyirutse atagira amakemwa.